Hello my people, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi ngiye kubereka ukuntu wateka igikoma kibyibusha abana. Niba ushaka kubyibuha, niba ushaka ufite umwana ushaka kubyibuha, kurikira urebe iyi video. Niba nawe ubwawe ushaka kubyibuha, reba step by step ukuntu tugiye gutangira guteka igikoma kibyibusha mu gihe gitoya. Ibi turatangira tubereka ibikoresho bifashisha: isafuriya, ikiriko, ifu, umuriro, nakoresheje gaze, dukoreshe ijage na gakosi. Reka dutangire tudatinze kugira ngo urebe step by step ukuntu bikogwa. Turatangira duterekeho isafuriya yacu, tuyishushe. Amazi yose avemo. Amazi yacu namara kuvamo, turafata ifu yacu tuyisukemo, dutangire dukarange. Guys, ndagusabye ntugende utarangije iyi video kuko urigiramo ibintu byinshi. Iyi video nigira icyo igufasha, uyisharinge, uyisangize inshuti zawe, bagenzi bawe, by'umwihariko abafite abana. Iki gikoma iyo ugitetse kigira vitamini. Ndakwereka ibindi bintu turashyiramo nyuma. Wowe icyo nagusaba ni ugufata umwanya wawe ukicara ukiga. Icara wige, uravanga, wirinde ko ifu yabakira. Noneho ifu yawe nihumura, ifu yawe nishuha, imaze guhumura, ikintu uri bukore, uri buze ugabanye umuriro. Bazana amazi usukemo. Ikintu ukora, uri buzane umufuniko upfundikire kugira ngo amazi yawe ashuhe vuba. Mu gihe amazi yawe atangiye kuzana ubushuhe, atangiye kuba akazuyaze, urazana indimu yawe uyikate. Nurangiza kamuriremo umutobe wayo. Mu gihe utegereje ko amazi yacu abira, urashyiramo uturiko tubiri tw'isukari. Nurangiza uvangemo amazi, uvange mu gihe utegereje ko amazi yacu abira. Usukamo amazi, uvange. Amazi yacu yabize,
Iki gikoma kigabure 3 mu cyumweru. Umwana wawe niba yarabuze ibiro biriyongera, niba ushaka byibuha arabyibuha, nukigabura 3 mu cyumweru. Kandi no ku muntu mukuru iki gikoma cyagufasha. Hari abantu baba bifuza kugira amanyashi batayafite, iki gikoma kirabikora. Iyi video niba ugeze uyu mwanya uyireba, mfashe umwanya wanjye nanjye ngushimira kuko ni inkunga ikomeye. Iyi video niba wayikunze hari icyo igufashije, yisangize bagenzi bawe, ukore like, share ndetse na comment. Kandi ntugende udakoze subscribe, ndakwinginze kuko ni inkunga ikomeye. Ciao ciao.